None se impungenge ababyeyi bagira namarira abahorana murumva adafite rezo rezimwe se umubyeyi aragira ikibazo cy'uko umwana wiwe ari bwicirwe n'inzara ku ishuri icyo ni kimwe kuko hari bimwe mu bigo bigurisha ibiryo by'abanyeshuri cyangwa bamwe mu bayobozi bafata ibiryo by'abanyeshuri bikajya gutunga imiryango ya izo ngero nyinshi zirahara hazanyanza na makuru dufite tukagira noneho impungenge ababyeyi nuko ndi kwishyira mu babyeyi cyese ndiwe mu myumve neza nange nararwihaye tukagira ababyeyi bagira gahinda kenshi katazana bava ku mutima k'abana babo batsindwa bakimuka cyose cya kabiri cyane tukagira icya gatatu ababyeyi bahorana igishyika n'ikidodo n'impungenge nyinshi cyane zidashira kuko aherekeza umwana we ku ishuri ati manu ndebera umwana ibyo ntabyishyire noneho yakumva inkuru nk'iyi ngiyi akavuga atayiwe ati n'uwanjye bariho ati ubu n'uwanjye sinzi nimba batari kumukaraga ibere nk'abakaraga kamarimari turumvikana umubyeyi wese ahorana impungenge nubwo aba bana wumva basamanyijwe atari abawe n'ab'igihugu nabo umubyeyi mugenzi wawe ni rwanda rwinshi niba bazavamo abarimu benshi nawe bafate nk'aho ari abawe ikibazo dufite muri iyi mihanda ababyeyi bo muri iyi minsi babaye inyamaswa umwe aricara ati eyi si uwanjye eyi si uwawe ibibaye ku wawe byaba kuriya byaba no ku wawe izo mpungenge ndashaka kubabwiza ukuri zirakomeye hano mu gihugu kuri bamwe mu babyeyi bari muri iyi mihanda ku buryo umubyeyi avuga ati umwana wanjye niyo mpamvu uzasanga bamwe mu babyeyi abana babo babajyana kwiga mu bigo biri prive nabwo ku buryo ari bumujyane ku ishuri akanamwicyurira akavuga ati umwana wanjye azangirikira imbere yanjye ntajye kwangirikiraho ntareba twese ntabwo tunganya ubushobozi munyumve neza namwe mwese muri kunyumva turashingira kuri ibi biri kuvugwa na ahirusizi waretse se ko ingiyi nyigezeho yose yuzuye akubwira abo bose urumva turashingira ku makuru twakuye inyanza turakura inyanza aho umudirekitirise yahaye umwarimu abana b'abakobwa ngo abasambanye nawe agasambanya ab'abahungu muri iyi minsi dufite ikibazo gikomeye cyane umubyeyi nubona afite impungenge hari igihe umubyeyi asezera umwana we akamureba ntagire ibintu yatura muri we ngo abivuge yerure ariko akavuga atayiwe ati umwana wanjye ati numvise ba gihadi kuri hari umuntu wigeze tuba tuvuga inkuru y'inyanza ndibuka twari turi kumwe arangije turahura ati iriya nkuru wayivugaga njye nk'umubyeyi nkumva n'uwanjye uwo ni umubyeyi wa nyawe yesu we iyi nkuru rero banyarwandakazi ntabwo ibi byose niyo byaba nta cyabuze impara gucuranga ndibuka dukore inkuru twanavuze ati umwarimu uzajya ufatirwa muri ajya yamburwa impamya ubushobozi zose byose afungirwe n'ahantu ku buryo ari buze biratangaje aburanishirizwe mu ruhame niba turi mu bibazo by'uko abarezi dufite ikibazo cy'uko mudatanga ubumenyi ahubwo bamwe muba mufite impano yo kuba mwaba abarezi cyangwa mukunda uburezi ariko mutarabarezi abana babari imbere oya ushobora kuba ukunda uburezi ariko utatanga ubumenyi tanga ubumenyi ube n'umurezi ese urumva uyu muntu babyeyi namwe mukireho akanya ariko ubu wasanga atari aba bonyine ariko nanone ari aba bane babashijwe kubarura babyeyi ugasanga umwana wawe umwohereje ku ishuri ugiye kwirirwa ubwerabwera muri iyi mihanda utuneka ngo ushake icyakwigisha umwana ariko umwana wawe akaba ari gusamba na mwarimu wakamuhaye ubumenyi uyu mwana azakuzanira ayahe manota ntago azicara imbere ya mwarimu umwigisha isomo runaka kandi azi neza yuko ari buze kujya kumusambanya ahita atangira akamwereka hari ahepfo iriya ngo afate akajya azunguza ibere yereka mwarimu
mwarimu nabwo mu kizamini cya leta ahantu ubona bihita bipfira amashuri amanota yo mu ishuri bisanzwe arayabona ayazane utangira ubukatima n'umuhanga ni bimwe mu bibazo uyu mu minister mushyashya agiye guhangana nabyo mu rwego rwo kugira ngo umwana abone you guys nta gushobora kumbwira yuko umwana wawe yasambanwa ngagira ubumenyi ndakubwiza ukuri kukuri wa musamba njije ni uribuze kuza kumwigisha uribwira yuko aribuze gukora iki ari ico bintu wowe ndakibekiwe ah it's okay amanoto zayabona it's okay uraza kuza kubimenya ariko biri kujyamo ya urufaha ko wagira ngo kandi umukobwa nawe bamaze kuyikozamo I'm telling you ndavuga imibare umukobwa bamaze gukozamo imibare ntihahandi umwana w'umukobwa azataha mu rugo ukabona yatangiye gushinga ijosi akareba nyina akamubwira ati nkumbuye mwarimu ati sha mama nkunda isomo ry'imibare muzate mureke mbabwire mumbabarire ntimunyumve nabi ntago ruri hose ariko ndabamenyesha ikintu kimwe mutagomba kwirengagiza dufite abana b'abakobwa bacikiriza amashuri kubera gusambanwa mu ishuri harimo n'ababigiriramo ikibazo gikomeye none urashaka kumbwira yuko uyu mwana w'umukobwa basambanyije wagiye gutwita mu muryango bazicara bati hafi nuyikura murajyana nayo ariko nk'ahangaha leta yakadufashije aba bana bagahita bayibakora nanone batinda kuvuga bakobwa muvuge bayikuremo ibyumweru bitararengana banza wumve reba hano ibyumweru bitararengana aba bana baragize bamwe baba baranabyara aretse wumve igihe yazibatereye ariko hari utarabyara harimo abatarabyara umwarimu wigishaga mu rwunge rw'amashuri irwa muri groupe scolaire murira rwo mu karere ka Rusizi yatawe muri yombi akurikiranyweho gusambanya abakobwa bane yigishaga akaza kubatera inda uyu mwarimu yigishaga kuri iri shuri riherereye mu murenge wa Muganza yari yarabanje guhagarika akazi ku mpamvu zitazwi wabyumvise yatawe muri yombi inyuma yaho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukorereye muri aka karere ubukangurambaga bwo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'ibindi byaha byibasira urubyiruko ababyeyi bakaruha amakuru avuga ko uyu mwarimu yidegembya kandi yarasambanyije abanyeshuri bane akabatera ninda umunyamabanga ashinzwe ibikorwa mu murenge wa Muganza Rwango Jean de Dieu yatangaje ko uyu mwarimu yamaze gutabwa muri yombi ati nibyo yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB aracyekwaho gusambanya abanyeshuri afunganywe mu buryo bw'iperereza n'ubuyobozi n'umuyobozi w'ishuri ndetse n'umurezi ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri ubwo nani Matel mu banyeshuri bane uyu mwarimu akekwa ko akekwaho gutera inda harimo uwo bivugwa ko yamujyanye mu Bugarama ahitwa muri site Kamufusha hahandi mu bice akamufasha kuyikuramo n'abandi batatu barimo babiri bo mu kagari ka Cyarukara n'umwe wo mu kagari ka Agakoni aba bose yabakubitiye rimwe yabateye amadari ntabwo yabakubise kuko nta nkoni yabakubise uyu mwarimu ni umugome oya si umugome afite ubwicanyi muri we umushyizeho cyacyo ndakubwiza ukuri none urabona atishe ubuzima bw'aba bana yangije ntabwo kubaho kuvuga hariho umuntu kwica mu mitekerereze no mu myumvire yo yangije buretse yishe iterambere ry'aba bana taya bazigarya subiza bazava kubyara konsa mana nyagasani man
mana mana uyu mwana umukobwa namwe bakabakinagirana bakabajyana aho mu bugarama kuba ese babatobera imiceri niba batobera ngo munwe izo ndazivemo bakanabyemera sha mukemera mwabakobwa mwe namwe kubera iki gihe leti hera abakangurambaga batandukanye twirirwa dusakuza ngo mutanga makuru ashingiye kumenyetso mwarangiza bakabashorera nk'abashorera intama siki namwe rero mureke mbabwire yes muri aba victim ariko mwe musigaye murebere kuri bagenzi ababyeyi babo babe batwumva uretse n'ababyeyi ababana baratwumva yes kandi n'ababyeyi mubye mubwira abana banyu ubwira umwana wawe uti ntihagire umuntu gutya na gutya bitewe n'uko uri bumuganirize uvuge tobora ariko nanone rimwe na rimwe ibimenyetso nk'ibyo birabura nicyo kibazo ngira usanga muri ribi ibimenyetso bibuze birabura ariko mwakabihaye umurongo abadepite mugaha umurongo mana yanjye mana aba bana agahinda bafite ababyeyi babo nibo bafite agahinda ababyeyi bo karabishe baboze imitima turacyafite ikibazo cy'abana badatanga amakuru ntabwo gutanga amakuru ari ubujajwa umwana bamukuye ikanda arangiye bamujyanye mu bugarama yo gukora iki ngo gukuramo inda warangiza ukaza ibere warishinze wigize nyiramakumi kumba uvuye muri ibyo urwanye nayo mwabwana mwe namwe njye sindi kurenganya baba ba victim ariko ndabwira aba batwumva namwe babyeyi mubabwire ibi bintu bimbabaza cyane njyewe ubwanjye ntaranabyara ariko nkumva ububabare bw'umubyeyi n'agahinda k'umubyeyi hanyuma nkumva iterambere rikeya ry'umwana ejo mwarangiza tukabona abakobwa aho ngaho umukobwa akaza akakubwira history ye warangiza ukabigira gutyo ukabica amazi ariko nanone mwagaciye agakungu na mwarimu n'umunyeshuri bakarangizanyirije mu ishuri yanze y'ikigo irikururana riraninjya mu bwonko ugasanga ngo ni ukumwigisha ariko umubano wa mwarimu n'umunyeshuri byakarangiriye mu classe bikarangira agasohoka ajye harimo ibigabo bitagira isoni shaho aha rero iyi nkuru nayirebye ndarira ndababwiza ukuri ndavuga ni yo akoze icyo kintu none hashyizeho no kujya kwica umuntu none amutwaye aho ngaho mu bugarama nimba ari mu bugarama aho mu bicecuru yabitutuba yabigiye kubakuriramo inda aguyeyo si ubwicanyi ubukoze ntabwo leta yashyizeho mwari ubucucu bwawe mwe rero mufite mwabarimu mwe rero b'ibicucu umuteye inda ushyizeho n'icyo kintu byibura wamutwaye ku bigo bikwiriyemo gukuramo inda umwana w'umukobwa ko yijyana bakayimukuriramo rwose batanamubajije uwayimuteye bayimukuriramo hari ibigo byemewe na leta turashimira leta yazanye iki kintu n'ubu tuba dufite abana bagiye nkizamuka kuri esikariye nkaba ndi gukubitana n'umwana nkubitana nawe imigeri leta idashyiraho iki kintu ahubwo leta yarakoze gushyiraho iki kintu cyo gukuriramo inda abana b'abakobwa n'undi muntu wese bateye inda atabishaka cyangwa yitewe n'umwe bafitanye isano cyangwa muntu w'adashaka atanakunze yes uyu mwarimu w'ikigo rye mwarimu w'ikigo gishahu abuze no kubwira umunyeshuri ati genda ahangaha iki kigo kiremewe ubabwire ko iyi nda wayitewe n'umuntu udashaka bayigukuriremo turashimira leta n'abatanga izo serivisi yuko nta n'imyirondoro baka rwose ariko ubundi leta izagira akantu kandi bakayigukuriramo ishyiraho na minisiteri y'uburezi bazenguruka ibigo by'amashuri ejo uburezi barazishyiramo ari zingahe bazishyiremo nawe bagushyiremo ube minisita n'irihariro ahagije nyine nibyo ndi kuvuga mana aha mba ndi kumva umubyeyi yo ariko uyu mwarimu buretse ndi nk'umucamanza wareba ibyo mukorera are nakurikiza icy'itegeko risaba hari ubwo nakwirirwa mvuga ngo ndacyajya gushaka ibimenyetso kandi mfite ibimenyetso bigaragaza yuko umwana wagiye kumukuriramo inda aba bapfumbafu b'abarimu noneho akaguterera umwana inda ashaka arangiza mukaza gusakuza ntabwo bari kutwongeza imishahara ayo muri kubongeza ni ayo muri kujya gukuriramo abana bacu inda ntabizongwe ariko mana njyewe ibi bintu birambabaza nuko mbivuga mukavuga muti jihadi rero nawe ubwo warakaye mbandakaye yesi ni abana b'igihugu mbandakaye kese ndabyara ariko numva ububare bw'umubyeyi ntagahinda k'umubyeyi aho uzabyumva nta soni aba barimu baduterera abana mada narangiza sikorofizi urajya kuyihereza umwana wirirwa asambanywa na mwarimu se
babyeyi mukwiriye kuganiriza ariko reka ngaruke ku babyeyi nabo buretse gato nirirwa mugenda amanywa nijoro umwana ntabwo umubajije uko ameze ku ishuri ahubwo uri kwiruka nkumubaza wabonye mayoneze wabonye ketchup twazanye ibirayi bagura mubyeyi ganiriza umwana wawe ibyo byo kujya guhahaho kwa ba muteteri n'ahandi stop none se bareke guha abana bicwe n'inzara ganiriza umwana nicyo kimbere ariko usanga yahihirikanye mayoneze umwana ntaheruka ntabwo umubajije arinjiye ati ye baba wenda yafatanye n'umugongo mwana wanjye ikintu kijyanye n'ababyeyi kuganira n'abana cyaracitse kubera yuko araza ngo ndananiwe ayiwe mwana wanjye waje ye baba we dore ukuntu dusumeze agahunga karakwishe baba harya iki akanyamata bakaguha amafi muri firigo harimo baguhewe kayawurute nkuzanire bagutekere bagukorere kaporici mwana wanjye umva yewe niko korohi mayoneze mumva toka ubwo rero reka njye kuruhukaho gatoya wa mubyeyi we uzaganira n'umwana wawe rya wa mubyeyi we wowe ese nimwisuzume mwababyeyi abana banyu bavuye ku mashuri mufata umwanya mugafata n'iminota 15 cyangwa n'agasaha mukicarana mwenyine umwana ku buryo gufungukira ukareba ibintu akunda ukamenya ibara akunda ukamenya ibintu akunda kurya kunywa nushaka kuganira n'umuntu uzabanza umenye n'ibintu akunda bimwe na rimwe bimwe ubifite cyangwa ubyambaye amabara akunda wicara umwana umufungukire agufungukire umwana akubwira azakubwira ati mwarimu yafashe kugura gutereka hari ukunda gushyira hari ubundi arinje amengia ariko nuzu ukamubwira umwana azicara toke mama arabona ko ibyo nyine yari ibi hariho abana bababara uziko hari abana banyu baza kumva ibiganiro byacu kugira ngo baruhuke cyane uziko hari abana banyu baduhamagara iyo bari ku mashuri bakatubwira bati tuganirize njyewe hari abana bajya banterefone ako se wijya kure hari igihe ariko aho kugira ngo uganirize umwana wawe wa mubyeyi uri gukata za mateusi ushaka ipantaro yasohotse n'ijipo yasohotse ababyeyi batakigira ubumuntu turabarambiwe namwe muri iyi mihanda muri mu bantu mutize imirindi ibi byarimo by'ibicucu bidusambanyiriza abana yesi ngaye nguko cyane ni mu karere ka Rusizi ibyo byabayeho ubwo babyeyi mwige kugira inshingano zo kuganiriza abana banyu kubera yuko ni abanyu ntabwo mwarimu azajya kumuganiriza mbere wowe utamuganije mwarimu ikintu azamuganiriza ubwo narindakaye wari urakaye nagahinda mujye mundeka nanjye so rero mubyeyi ngira amarangamutima mw'abantu mwiyo bigeze kubana rero ndemba cyane kandi ntaranabyara rero ababyeyi nimukore inshingano zanyu kuko nimwe mwababyaye mwarimu nutegereza ko aribuze kumuganiriza aramubwira ibyo amuganiriza ajye no kumwereka uko ibyo binazabyirinda amutere inda.